Yes. Ubundi uku nguku mundeba, ninjye mutipe utarenga umuzi, ninjye abakobwa bose bakwiriye gukunda pe. Ibaze ko njyewe gutya uri kundeba, ndamutse ndi mu rukundo n'umukobwa, sinatinya kuyikura nkamugurira ururindazi rwa 200. Yarumara nkavuga ngo bamuhe n'urundi. Igikobwa. Ndakumva. Ah, sinzi ukuntu uri bunyite gusa, utanyita twiri batantwenga, unyite umutware utwara abatware. Yego, mutware wanjye. Nzajya nkutwaza icyitwa imitwaro, nubwo iyo mitwaro yaba ari intwaro. Nibyo se? Jo, izo ntwaro ngewe nzazitwara kandi nzitwarane icyitwa ubutware. Urasabwa kunyita umutware gusa, ibindi ukabindekera. Mutware wanjye. Sinzigera nkukora mu matwi. Ndamutse nkukoze mu matwi, urabyumva ko nakwica amatwi. Ahubwo nzakugurira utwuma tw'amatwi. Muri make uzarimba, ndetse urimbe no ku matwi. Nzakujyana aho bacuruza utwuma tw'amatwi, ubwire umucuruzi w'utwuma tw'amatwi uti: "Mucuruzi, ndashaka utwuma tw'amatwi." Umucuruzi w'utwuma tw'amatwi akuzanira utwuma tw'amatwi, ariko tutari twuvuge ngo: "Hoya, ndashaka utwo two munsi y'utwo." Wa mbere wanguriye. Yes. By the way, uku nguku ndeba, chérie, njye nsigaye ndi umunyamujyi, wa munyamujyi nyamunyamujyi, wa munyamujyi umwe utajya unywa urumogi. Nushaka unyite kamugi. Kamugi. Nzajya nkugurira amagi, sinzigera nigira ingegera. Ingegera burya ni magege, njye sinakubera nka magege, nzajya nkugurira amagi. Igikobwa. Ndakumva cyane. Nzakubera muyoboke, wowe ikiriza uvuge ngo "Okay". Okay. Wow. Nubwo ntaba nkuriya muyoboke, buke buke naba muyoboke, nkajya nywa icyayi buri kujya guke. Wari uzi n'ikindi se? Ndakumva cyane. Nzakugurira ingutiya ndetse n'isutiye, isutiye nk'iya Sentiya, ubirebe uvuga utiya, inyuma wongereho ngo "Wow". By the way, ntiwite ko nambaye kaki ngo ukeke ko ndwaye na bwaki. Njye ndi mwene Gasake, umuhungu w'isake. Nakugurira isake sha, ahubwo baguha isake ki mu rukerera, tubyine waki waki. Muri make nkuha umunekero umuroki, ubaze ngo iki cyana ariko ubu ni cyande mu gakino. N'indi sake bayizane. Yes. Nushaka unyite bayingana, kuri iyi nshuro turangana. Ndashaka ko tutazangana, tukibanira nk'urungano. Ntiwite kuri iyi ngano, nakujyana muri bungalow, nkakubyinisha kwa ngwaru kwa ngwara, ariko ya bucece, nkakugabanyiriza ku bicece, nkagukubitira uncence bucece. Erega uncence yawe ni nk'umuceri, nanayitangaho ibiceri. Igikobwa. Karame cyane. Erega buriya natakubeshe aha, ugira ngo se buri uko nkubonye iyi kabanda yanjye iri munsi y'indi ihita yihindahindura munsi y'inda muri uyu mubande ngo irakwenda. Sha. Noneho nareba ukuntu ndidage uyu mwenda ari wo wa sande, nkakendeza kugukunda sha, kabanda yanjye igahita iba nk'ikibando, nkahita nongera nkagukunda, kuko iba inkanda nk'iri kukwenda. Ndi hano ngo nyihwamike. Yo sha, erega buri uko tubabonye amacupa yacu ahora yicuritse, ahita aca inshundura ziyacunga, agatangira gucubura umuceyuke mu mucaca wacu uhorana agacucucuciyo mu majyepfo. Sha, ndagukunda. Ndagukunda. Ngaho Nimba- genda wiyicarire wamfura. Let's go. From past tense, abatipe twaratigitaga ngo tuzagire future tense, future tense y'inoti. Maze ariteri bitejemo ngo: "Yemwe batipe, stop, mureke gutigita inoti. Njyewe nitwa riteri, ahubwo ni munterure. Umutipe utazanterura ntabwo azatereta umutoto, kubera yuko abatoto bakunda abafite ituza. Kandi mwibuke ituza, tayari riteri ni njyewe uritera." Bro, from that time ariteri nayise Satani. Hari umutipe twari inshuti witwaga Filipita, twatigitaga inoti ahitwa kuri hoteli. Iyo time y'agatigito twari abatipe bifite. Ariteri imaze gutezamo, hoteli turayikatira, tuyoboka ariteri, dutangira kuyiterura, tukayiterura every time ngo turebe ko twazana ituza, tugatereta abatoto tubateretesheje ituza. Bro, njye n'uwo mutipe Filipita, utunoti twose sha twari twaratigisiye kuri hoteli, tutugura amariteri yo guterurira muri geto. Turayiterura musore we, turayiterura mukobwa we, turayiterura mugabo we, turayiterura mugore we, turayiterura, turayiterura, turayiterura. Ndabigutuye, nyirigeta batejemo ashaka icyitwa inoti. Wibuke nitugitigita, gutigita twarabikatiye, imitima itangira gutera. Filipita ngo dutoroke nyirigeta atadutimbura. Tayari tuba dufashe ya riteri, tuba dutorokeye mu iteme. Ariteri turayiterura, tuyiterura nta gutuza, tuba tuzanye ibituza. Ibituza si ugutumba, batwita Rutambi ibituza. Numvise uwari Patirike bamwise Rutambi ibituza, ni tayari ibituza byaje. Ngiye gutereta abatoto cyane, ndatereta ufite inoti, udafite inoti ndamukatira, kubera ukuntu mfite irituza sha. Mba nkatiye ku mutoto utunze atanze, atunze Toyota, mba muteye imitoma, imitoma ntiyayitaho. Mba muratiye ko nateruye aritera, ariteri ntiyayitaho. Ubu ndi kwicuza time nataye ndi guterura ariteri, ngo abatoto bakunda bateruye ariteri, nkumva ariteri ndi buyiteme. Bro, biradusaba gutigita inoti. Abatoto ntibakunda bateruye, ahubwo bakunda abafite inoti. Ah, your money, your money, your money, your money. Patrick, umeze neza? Rata mumfashe, sibyo? Patrick, tumubaze ikibazo kimwe, sibyo? Patrick natubwire ku by'aka kaboko kari mu mufuka, sibyo? Rata natubwire ku by'aka kaboko gahora mu mufuka, sibyo? Patrick, tubwire. Yes, uri umuhanga uzimuka. Yes, mbo ni ukuvuga ngo urakoze cyane sha. Mbo ni ukuvuga ngo muri no mu mufuka haba harimo telefone, kandi twishyura motari dukoresheje agafone. Dusigaye twishyura dukoresheje agafone, mbese dukanze akanyenyeri. Kandi agafone ni nako, dore n'uyu nguyu ari gufatisha agafone. Urumva agafone gafite umumaro no kugira ngo mbe ndi kuri iyi stage, ni agafone kabimfashijemo. Rero nagasezeranyije kuzakarindira umutekano, ubu ngubu mba nkarindiye umutekano. Buriya njyewe ndi umuhanga. Mwarimu yigeze atubwira ngo dushushanye ikibuti, ikiraro, ngo dushiremo, tugishushanye harimo n'ihene. Yes, buriya njyewe nari umuhanga kuva kera. Noneho ikiraro ndagishushanya, ndeba ukuntu ndi bushyiremo ihene, biranshobera. Nshushanya ikiraro gusa. Noneho hashize akanya mwarimu araza aje gukosora, asanga nashushanyije ikiraro gusa. Arambaza ati: "Boyfriend," ntikarame, "ko washushanyije ikiraro, navuze ngo ushushanye ikiraro kirimo ihene, ihene ziri he?" Ndamubwira ngo: "Rero mwarimu, watinze kuza gukosora, ihene zari zirimo zirasonza, nagiye kuzizirika, mu kanya uragaruka usange zageze." Yes.